baho arazamukaza yarayimaze imyaka 8 ntekereza yuko ari umwe mu bakinyi nako agusa siko bimeze ne mukinyi wa mukinyi urambye imyaka myinshi muri equipe ngira ngo iranga umuntu muyizanye muti ngira ngo niba wararebye filimi ze mu gindi filimi z'abahindi iyo umwanzi wawe cyangwa adversaire washaho kubabaza atwara umwana ukunda umwana ko akenshi abadebande batwaraga buri gihe babucura duhinja bakadutwara uko bazi ko niba gutwarira kana ukunda byanze bikunze niba waruri muyihenda cyurikurayo nagira ngo nkubwire yuko ntagushobora kumbwira ngo ugiye muri Rayon Sport ngo hanyuma uhubuke ngo ugiye gutwara umuntu n'ubundi udafite icyo amaze irambona buriye afite kalite abakinnyi bo mu Rwanda bazifite ni bakeye irambona icyambere arajijutse kuko yarize sibyo yarize arajijutse ni kuvuga ngo uteganya ko umuntu ashobora kuba yahura n'ikibazo mu kazi akora wenda urugero arimo arakina akavunika ariko ko gufitiye amasezerano nibura agahinduka ujya kwidigisha education civique muri academy yawe cyangwa muri ya centre yawe cyane ushobora kuzafatanya na Dewo akagira icyo yigisha abana uburere mboneragihugu ntabwo ari gupfa kugura rero gusa ngo wasohoye amafaranga kubera ko iyo ushoye uteganya n'impanuka byaba bibabaje uguze umukinnyi aguhenze umwaka umwe kuko bibaho akajya gukina bakamuvuna ivi yarangiza ukongera ukamurwaza undi mwaka umwe cyangwa ibiri bitewe na kontra mu mutwe we nta kintu kirimo nibura yavunitse akagura ariko umutwe wari muzima ariko wabuze aho umutereka kubera ko mu mutwe nta kintu uri bububyaze ariko irambona ni umwe mu banyarwanda bakenewe uhereye ku rwara rw'amano kugeza ku musatsi Kiyovu rero ibanza gutekereza ukareba ntabwo uyu munsi kuba ataragize amahirwe yo kugaragara muri Rayon Sport si uko yigezaho umuswa Rayon Sport kugira ngo ikomere niko yagiye itunga umukinnyi ukomeye nka Rutanga ikagira n'umusimbura ukomeye nka Irambona sibyo uyu munsi nujya kureba muri APR uraza kureba uruhande mango yenda baho habaho na Claude uhita ureba na Claude cyane biragorana cyane wowe udakundira ikipe wagiye kureba biragorana kugira ngo upange list uvuge ngo wakwiye kubanza muyo niyo kikubwira ikipe ikomeye rero bisobanuye iki ushatse gufata umwanya wa Mango ende n'umubona ugatwara Claude buryo ushatse wataho uvuga uti APR ndayishegeshe nta kindi rero twagombaga gukora usibye kuri gatatu hacu urabona dufite umwana uhari ukomeye sibyo ukomeye pe ariko nanone byasabaga ko tugira undi noneho uri butumuri yarushaho gukora ndagira ngo nimuzatungurwe ubushobora kubona irambo natumuguza amafaranga na kuriya tukajya gukina umukino wa mbere ukabona ari kuri bench ni ko wahasanze ashobora kuba nta fote yari yakora biri kumvikana noneho bigasaba uriya hasanze ngo nukora yereri twazanye ugusimbura uriya irambona nawe agahita avuga ati sinkwiye kujya ku gatebe mu makipe biratandukanye ngiyo kompetisiyo ikipe byitwa ngo ni nkuru igomba guharanira uvuze ku kintu cya kompetisiyo mpita nibaza ikibazo giteye gutya aba bakinnyi bose ikipe ya Kiyovu Sport irimo iragura mwamaze no kubona umutoza izi zose ni konsinye z'umutoza umutoza ari kubigiramo uruhe ruhare cyangwa mwenda mubagura ari umutoza wababwiye ati uyu nguyu ndamutse mubonye byaba byiza kuko uyu munsi Karekezi igihe yari ari muri ekipe ya Rayon Sport umugabo witwa Irambona yaramufashije yavaga ku neba simbi akaza mutsindira igitego uyu munsi nkurikije uyirambo nuje bakurikiza Babu wa Samson uje wari top scorer muri champion itambutse bakurikiza abakinnyi bose ekipe ya Kiyovu Sport iri kugenda isinyisha ahanga harimo nibyo harimo nawe umutoza ariko batungira urutoki ngira ngo ntabwo umuntu hari byo umuntu atagira ibanga nitubeshyane iyo umuntu agiye kugura ikibanza burya ntabwo akigura umunsi yakiboneyeho arabanza akarambagiza kandi abafaransa ni abahanga cyane buriya hari umugani bagira uvuga ngo mbere yo kugura inzu ngo uzabanze ugura umuturanyi ngo badashete imezo fashete imvuzi ni byiza kubanza gushaka umuturanyi mbere yo kuvuga ngo iyi nzu nayiguze cyangwa iki kibanza nakiguze kuko ushobora kukigura kiguhenze cyangwa kitaguhenze wazagira umuturanyi mutumvikana ko we wahamusanze ukaba oblige yo kuhava ntabwo rero twagombaga nanone yukumva yuko turi buze kuza gutunga Karekezi Olivier abantu bakomeje kubivuga guhera kera ariko utanamubaza ngo buriya mu Rwanda uje gutoza kugira ngo ubashe kuba wumva ko ufite ikipe ikomeye waba ufite ni ngombwa icyo kintu cyo uvuze ngo nta bugeze amubaza bya baro kubeshya ariko nongera kubabwira ko Kiyovu ni ikipe yo mu mujyi muri komisiyo ya recrutement uyu munsi turimo turavugana harimo ruremesha ni umutoza ubaye muri championnat ya hano mu Rwanda
I don't know. Uzasanga abantu batoza cyane cyane nk'abatoza bigeze kuba muri Kiyovu aba ba Eric Kiyovu itakinyu uzabasanga ku mupira wayo kubera ko twe dushima yuko umuntu wabaye muri Kiyovu abenshi ntabwo baduteye umugongo mu bantu babaye muri Kiyovu baduteye umugongo ni Masudi turanamusuje hari niba kurikira niba hari rwose ndamusuje ariko mubwira yuko icyo kintu iyo duhenda bimubwira niyo mpamvu mvuze izina ry'umuntu mu ruhame iyo duhenda mubwira ni Masudi mbabazwa no kuba warabaye muri Kiyovu ariko igihe aho utoza batakinye twakinye nuze kutureba urimo kubyumva hari ejo bundi nigeze kubona umutoza w'abagaridiye upostinze kuri status yashyiraho ifoto ari muri Kiyovu kandi ubu siho ari gutoza arangije ahita avuga ngo uwo ndiwe nabigizwe naha agaragaza umuryango wa Kiyovu n'ubwo n'umuntu ukubwira ko ari umuvandimwe wawe ubuzima bwe bwose ku buryo ushobora gukomeza ugafatanya nawe mu buzima arimo utitaye ngo hari gukora ntakiri kumwe naha aho nakubwira yuko inama zo karekeze yarazigishijwe birumvikana nk'umutoza ariko n'abatoza benshi bagishijwe inama kubo Kiyovu irimo kuzana ndetse nabishobora kuzasezerera ko birumvikana iyo uza n'abakiri aba hari n'abari mu nzira nabo yo kuzasohokana ngira ngo wenda tuvuze aho ngaho ariko noneho tuvuge twari umukinnyi wari ukomeye nanone hari umukinnyi wari ukomeye wendera nadufashe turaza kwakira telefone mu kanya gatoya turi kugenda tugana wenda ku musozo ariko hari umukinnyi ntekereza yuko wagiye ubita Twizerimana Martin Fabrice ntekereza ko yari kuba ari umukinnyi mwiza cyane wari kuzafasha ikipe ya Kiyovu Sport cyakora no kubona umusimbura we wenda bishobora kugorana umukuntu ariko ubwo bafite amafaranga buriya birashoboka ariko byari kuba byiza yahaguma ndagira ngo ngire kugira ngo agende sintekereza yuko mutamuganije habuze Martin ni umukinnyi ngewe nabonye kuva cyumwe yabanje iwacu murabizi niho yakuriye ngo agaragare rwose abantu bamubonye muri Kiyovu cyane azana na Rugamba papa arazara abantu bona rwose bashaka gukora ashira Fadou w'ingo kazi ka mbere yari yiyemeje uwitwa umukinnyi wese w'umwana ufite impano yo gukina we na Royce bari bavuze batireka tumuhe Kiyovu none izimpano tunabakundisha ikipe ariko abezi rero na Ashirafu bagize ibyago ntago bagize amahirwe yo gutinda na ikipe kubera imico yacu twebwe abakunzi ba Kiyovu rimwe na rimwe nayo bitari myiza urwo n'uruhare rwacu rimwe na rimwe mu gusenya Kiyovu hari igihe duhubuka tukajya mu nshingano zitari izacu wenda kubera kurengera wenda kubera amarangamutima mu gihe gito yari twashidutse Aloyizi na Ashirafu bahise bahura n'iriya shite yo kumanuka abayivu bati ibinyago twabyigeze nyaboneka aba bantu reka ntibirukanye nibagende ariko politiki bari bafite bazana ba Martin bazana bari abarutsiro urabona binjiriyemo rimwe kwari ukugira ngo Kiyovu abantu twemere umwanya wa cumi twemere umwanya wa cumi na rimwe kubera ko ari abana ariko batoranyijwe na Kanamugire na Ashirafu babanje kureba ngo mu myaka ibiri cyangwa itatu tuzababyaza iki ntabwo rero twabashije kubyihanganira Martin aragiye amaze kugenda agenda ariko yaratanze umusaruro ajya muri APR agezeyo aragerageje biranga agiye muri AS Kigali sibyo aragerageje biba ngombwa kongera kugaruka ikintu abantu batamenye buriya kugira ngo Martin tumuzinyishe returu gusa hari harimo no kuba abantu bose baramuregaga ikintu kimwe indisipline turavuga tutari ko nta muntu uhora none ari mubi buri wese arahinduka icyo biramufata iramurwaza nk'umuryango wayamenyekaniyemo bati nutugaragariza ko wisubiriyeho ukagerageza gukora cyane nta kibazo ibyo nabyo biri muri bwa bushishozi bwa komite nakubwiye kuko abafana benshi baravuga bati nk'uwo mutuzaniye Martin ukora iki koko muzanye mbago muzanye na Martin ubu koko urabona abafana bavoma hafi buryo ariko ikipe ifite ubuyobozi bwiza ikibikubwira ntiyita ku by'abafana bavuga baranariza bakareba igikwiriye mbonera umwanya wa felicitation y'ubuyobozi bwa Kiyovu bazanye Martin tutabishaka
bazana mbogo abantu benshi tutabyumva ukana mbogo yaramaze umwaka atanakina uyu muntu wadutaye umaze umwaka adakina reba yarabyiwishye ameze nk'umucuruzi wa busheri uyu muntu muri muri mu bitugo bana amagambo yacu rayazi nawe urabyumva tujya aho turayavuze ariko komite muri bwa bushishozi iti byo burimo ntabwo twebwe bitureba komite cyo bakoze ni iki baramuzanyire baramusinyisha amarite baramusinyisha none turavuga tuti zasa komite yane tweretse ko tutangana ubwo igisigaye yamaze kuba umukinnyi wacu turasabwa kumwitaho mu gutangira kubitaho birumvikana baje turi muri za crise z'ikipe zifashwa n'uturere usanga hari igihe uzi ugasanga bamwe bamaze ukwezi n'ukundi kugiye kujyamo abantu badahemba tutari kubwo bamaze kubasinyisha abafana mureke tujye twikusanya nibura aba bantu tubamenyere ngo bararya iki baranywa iki buriya muri kiyo ikintu cyitwa parrainage kimaze imyaka hafi itanu ma nkambogo yarafite ba parena ba marene benshi muri fan club ya Jane mari tubwo nawe babasaza bibaza mu myitozo bati mu wacu sibyo tugerageza kubana nawe tumwereka ko ari umwana watashye so twari dufite icyizere rero yuko azarekonesa ibyo byose byahana abantu bamukuye naho bamugejeje ariko nawe kuko yamaze gukura ahura n'ihurizo ry'amafaranga atise mwangiriye neza nibyo ariko se ko murimo murama ya mafaranga ahandi nabo bakaba barimo barayakuba kabiri mbigenze ko ndi umuntu murabona biri bugende kandi wamwumva nagira ngo nawe mbonera umwanya wo kumushimira ntacyo tumugaya muri Kiyovu iyo amagara aterewe hejuru buri wese asamaye ntabwo twakwifuza ko aza kudukinira gusa aracyari umwana w'umujene ukeneye imodoka ukeneye inzu ukeneye kurongora akabyara aho yagiye bamuhaye amafaranga yamwemereraga kudakinira Kiyovu opsiyo yari isigaye muri Kiyovu yari yihere yo kwibaza ngo noneho turaza kumusimbuza nde kandi amafaranga bamuhaga nanone si ukuvuga ko wenda Kiyovu itari kuyabona ariko iyo bayatanga yashoboraga kwica gahunda ya komite komite rero kubera ko ifite igenamigambi ubwo basanze ayarimo gusaba adahuye n'igenamigambi bafite bahitamo kumurekura hanyuma ihurizo risigaye riba ririhe ni ukubona uri hejuru ya marite kuko urekuye marite birimo birumvikana ntabwo waba uvuga ngo urekuye marite noneho ujye kuzana wari umusimbura ngo abe ari we ukuvuna cyangwa uwo yarushaga bisaba kubona uwo umurusha kugira ngo nimuhangana n'ikipe marite arimo bitaza binambira kuvuga ngo wadutsinze ko marite twamurekuye iba ari imibare miremire rero ariko ubuyobozi bwacu nayo babwiye ngo urimo abayobozi b'abashaka ubwo icyo kibazo kizakemuka ubwo nawe kizakemuka turabitegereje nababwiye ngo icyumweru gitaha ntabwo kiri burangire tutabonye igisubizo ariko heme kugeza kuri aka kanya ikipe ya Kiyovu Sport iri gukora amatransferi menshi urimo abantu babimenya mbere iyo transferi imenye ninde wa mbere tuhamagara ukambwira uti twamusinyishije ngewe ndagira ngo umubwirize ukuri yuko ubundi ibyishimo byanjye si ngewe kubeshya buri gihe mba numva abantu ba mbere bakwiye kubimenya ari abariyo bivuze ko umuntu wa mbere uhamagara ari korode buriya cya korode ni igishuti cyanjye sindabeshye korona nasabaga imana kabisa mana undindire korode zishimira kongera kubagira mwicaranye kuri icyo kuri iyi ntebe hariya dufite indi ntebe ndende muzicara we na kuri uyu mwakicara undi agaheza hariya iriya posite yanjye ya mbere yo muri korona drone itwaye capati iyijyanye ikarongi kwa korode kuko ntabwo ari ibintu byizanye uricaye urimo gutekereza umuntu uri gutekereza ngo uyu muntu abayeho gute oke ntabwo nari mbizi ko yatashye ariko nikiragamo ko nyine ibihe byakomeye kandi bikomeye buri wese ajya iwabo yego wowe wagumye mu gikoko ari iwanyu ariko nshaka no gutanga mesaje ku bantu nzi bankurikirana ko ibihe turimo ari ibihe by'umuntu kwibuka inshuti gufashanya kandi byatanze umusaruro kubera ko nyuma yaho amafani kurede menshi mwarabibonye yagiye atekereza kujya kureba abantu ku giti cyabo umuntu agatekereza gukoresha mobayiro mane zarakoze cyane cyangwa eyateri mane byarakoze cyane aha rero niho nshaka kukubwira yuko iyo ngize amahirwe buriya abantu umuntu witwa Claude nkamugezaho ibyo twagezeho cyangwa buriya na Rutagambwa ni inshuti yanjye mu buzima busanzwe dufite n'aho duhurira henshi hatandukanye nta kindi mashaka kubabwira rero mashaka kubabwira yuko buriya Claude twahuriraga muri studio akajya avuga yikomanga mu gatuza ibihe meda avuga ngo nyuma y'amace muze kubimbaza ko yizeye nyine ko afite lisite nziza ngewe rero ubu ngubu agapfukamunwa niyo batubwira ngo mukareke nzajya nganira na Claude mfite agapfukamunwa mubwira nimbwira ibyo ushaka ndaza kukambura nyuma y'amazi ubu ngubu nta n'umwanya wo kuvuga ufite
umva uretse mbereke reka mbereka kandi ngaka ariko nzajya nambara ushireho na kandi nkambare Claude abibone urabona ko akakiyovu kagaragara neza urabona ko biteba complete n'imyenda wambaye ni nabyo nagira ngo nereke abantu yuko udupfukamunwa birasaba ko dutunga twinshi tutitaye ngo ejo cyangwa ejo bundi bazadukuraho kuko inyungu yatwongera ngo buri muntu wese amaze kuyiza abantu benshi barwara amasinezite babimenye ko bayiterwa n'imiyaga uyirwara wese kwerega pfukamunwa amaze igihe atajya muri krize yayo nagira ngo rambwire Claude ngo naguze twinshi yego kugira ngo nzajye ntwambara ahubwo se hemereka tubigenze gutyo avuge cyane aho kugira iyi message nasa kuzaga ko nta kintu twari iyi message ubu ngo turamutse tuguhaye umunota umwe ukamuhamagara kuri telefone iyi message ntiwayimuha ubutumwa bwanjye bwaba bugiye neza kabisa ukayimuhereza aka kanya BTN yabigaragaje ko ikorera mu mujyi niba abantu bamenya ahantu niba abantu babamenya ahantu iba Emedi ndatekereza nimero za Claude urazifite jya muri telefone yawe nimero zishake neza umuhamagare niyitaba umuhereza ubutumwa mu gihe kingana n'umunota umwe turawuguhaye mwiganirira inyumva nkumva uraza gushyira road speaker nta kibazo na kimwe tumubaza ni ikiganiro cyawe na Claude ngira ngo Claude ahubwo twamubonye ku murongo wa telefone ngira ngo ahubwo yaganira na Hemed yego reka tumereze minani Hemed mwaramutse bwana oya mama mujye mubanza mu muteguze oya twabwo tuti ni yihangana naba sportif bagani yamye ngo ashobora kuba ari duje kuvu yitabye kuro nta kibazo siumba aba bagabo nari ndimo ndababwira yuko donc situation kiyovirimo ni agiye kuba ikinyuranyo aho numva ngewe noneho muri studio nge wavugaga cyane Claude akanyiyama mbabwira ni navugaga ko nta kintu nari mfite nari ku noneho ngiye kuzajya nceceka nange Claude mureke avuge noneho nze gusubiza Claude nyuma ya match akero kagiye kugiwa mugaru bati ibintu wabimwibwiriye kubyo ari byose nawe duteza amatwi so nicyo kiganiro twari turimo cyo kureba kugeza uyu munsi uko Kiyovu ihagaze imigambi bafite abafana babo ibyo bateganya mvuga ni imbere twasakuzaga kubera ko ntacyo twasakurizagaho ariko ubu nta mpamvu dufite yo kuzongera gusakuza kuko noneho hari icyo twibitseho hari icyo uhakanyaho navuganye amenyo Claude gutakira kuka RGB irimo gukurikirana abayobozi bose bari Claude ujye uvuga ukereye ni mama w'Imana uvuga bya nibintu byawe yego nawe wicaye nta muryuru yewe nawe ntabwo izahagarara ndashaka ngo niwe nemeza ko nyene ko ndi kwa machipa kume harimo na cyo ngo ko ibi ni rwanda rakome ngo ari komeye ndi gutekereza abantu ndi gutekereza abantu bakomeye kwa baje rero nabyo ni byiza ariko noneho kugeza umunsi ntabwo ubuzima bwanyu yagira ku yacu urumva ibi ni bwo nabo bya bintu bwo sporo ngo ndi rwanda turaho tukwanya gatano kugeza none anga yego Claude ntabwo nshobora gukina ku mubyimba Rayon Sports ku mpamvu zikurikira Claude ibyo byo ngiye kubivuga kabisa ndi seriye Rayon Sports ni ikipe kugeza none ahangaha ku ruhando mpuzamahanga yahesheje agaciro u Rwanda n'abanyarwanda Rayon Sports ni ikipe kugeza none ahangaha sibyo ishobora kuba ivura indwara nyinshi z'abanyarwanda badakunda kujya kwa muganga ndashaka kuvuga abantu bakizwa no kwishima Rayon Sports kugeza none ahangaha Claude
ni ikipe mu gihugu hose uhereye ku muhinzi kugeza ku bayobozi bakuru udashobora kuvuga umuntu udashobora kubura umuntu uyivugira kujya gukina rero niyo ekipe iri mu bihe bibi cyangwa se ifite umwiryano wari wose kuko nta muntu byashimisha ubukipe butoya bwigeze kubaho abakinnyi bayo babonye amafaranga menshi ariko bakinnye na Rayon Sports nasoza mvuga ko Rayon Sports uyu munsi niyo kipe ifite ibibazo kurusha ibyagereza zo muri Congo navuze ngo nukuvugisha ukuri byahigaga do eka tumushimiye cross cyabantu bako badakunda umuntu uvugisha ukuri nabwiyambaza ngibyo bibazo uvuga ibyo ariko reka nsoze mwanya wanjye mubwize ukuri si nkubeshye ndasoza koro ngusaba wowe none tumaze imyaka ingana mu mupira w'amaguru wenda tuyoboye abafana sibyo dushaka inzira tunyuramo dushaka abapasiteri dushaka abashehe dushaka inararibonye kugira ngo byanyura mu masengesho byanyura mu biganiro hongere hagaruka umwuka mwiza ikipe yongere yiyubake nk'uko n'izindi zirimo ziriyubaka tuzave muri covid twese tujya guhanganira mu kibuga ariko nta wigeze agira undi mwanzi ibyo mbivuze nka Minani Hemed bimvuye ku mutima ntabwo ari bimwe by'abanyarwanda ngo nukugira ngo abantu bumve kuhuya kuko none aha ngaha Claude kugira ngo wumve ndanabivuga mu nyungu zacu amafaranga turi gushora tugiye gukina na Rayon Sports atari ya Rayon Sports wakina nayo ngo stade yuzure abantu bahagarare no hasi tukaba tugiye mu gihombo ntabwo ndi kubivuga rwose kubera urukundo rwa cyane oya ndi kubivuga no mu nyungu zacu ni nayo mpamvu umuntu uzongera kuzana akavuyo muri Rayon Sports abayovu baramukubita kubahana ni ngombwa ku ruhande ariko tuganira ku kintu kiriho tutaragize uruhare mu kugisenya so iminota bari baduhaye yo kuganira nawe reka mbashimire BTN irarangiye ariko nongere ngusabe buri mukunzi wa Rayon Sports buri mufana wa Rayon Sports Sadata azayisiga Muvunya azayisiga undi uwo ari we wese azayisiga kuko barayisanze nimugerageze gutesha agaciro amazina y'abantu muha agaciro umuryango mukunda hanyuma ibyo umuntu yavuze mbere y'uyu munsi n'ibyo atavuze mbere y'uyu munsi mubitesha agaciro ariko muhereye uyu munsi muvuge ngo ni igikino naho twahurizaho izi fan club zakongera zigahuza gute kugira ngo twongere dutungere Rayon Sports ibasha kugura no kugurisha Rayon Sports izahesha agaciro abanyarwanda nicyo nifuza Claude ikintu nakongereraho ufata umwanya nk'umuyobozi w'abafana ba Rayon Sports mubwira abantu nabibonye kandi urabizi icyo nabonye sinjya ngihisha ku mbuga nkoranyambaga abantu barimo baracyurirana ngo ngo twowe twari twarakubwiye ubwo wenda n'uwabonaga ko uruhande runura rwo rufite ukuri undi ngo ariko niba mwarambwiye mwaramaze muzayisigarane mwenyine ubatubwirire ko ayo magambo ntituri kuyashima
n'abakunzi ba sport nibagerageze kumva yuko ibyo umuntu yavuze si uyobora nibashyire hamwe uwumva yaravuze ukuri n'ibyiza uko kuri na gusangiza abandi ariko bagambiriye kugituma Rayon Sport iba nzima kuko none ahanga situation Rayon Sport irimo ibangamiye abantu benshi atari n'abareyo gusa urakoze. Okay, cyari cyiza cyane rwose. Cyari cyiza. Aba bantu banahuriye kuba ari abayobozi b'abafana mu ikipe y'igihugu. Cyane rwose. Erana kabisa. Ndagira ngo ugezeho n'amaranga mutima araza mbona amarira yenda. Amaranga mutima agomba kuza reka mbabwize uko. Sibyo? Buriya ikipe ya Rayon Sport. Ibyo nabwiye Claude ntabwo namubeshyaga. Kugira ngo twebe cyo tuzishime yuko baguwa twamuguriye ukuri. Nous gutsinda Rayon Sport ifite défense yayo rugwira tagiye Saidi nawo yagiye urimo kubyumva wagiye kuri kabiri radu wagiye ntacyo bazaba ndu musimbura ariko yamazi nazwe atari kuvuga ngo mudufatire na stade yuzuye mu bintu cyane imbere y'abafana bayo atari kuvuga ngo mudufatiranye ngo kubera ngo ibihe twari turimo abafana bayo bo mwumva imibare yanjye abafana bayo basanzwe bari ku kibuga abakiyovu nibo baheruka ku kibuga dukina ku Dorapi na AS Kigali kandi nabikice kimwe bivuga ngo kiyovu bashije gutsinda Rayon Sport rimwe kabiri umuyovu nawe azaba yagarutse hehe ku kibuga icyo gero ni ambiance izaba yongeye kugaruka mu mupira w'amaguru nabyo abasesenguzi bendi benshi Chiovira mu titwaye igikombe. Football y'u Rwanda yakongera igashyuwa. Niko bazi ko nimwe mu kipe ifite abafana benshi ariko bagiye bararyama kubera kuba bari gihe kinini. Aha rero ntabwo nazi tuzashimishwa no gutsinda. Rayon Sport yandi nabonye bashyize kuri profile ya president. Ku rukuta rwe. Abana bo mu Academy 18 ngo gushyiramo ngo abakinnyi ngo bakuze batanu iyo ntabwo ariyo Rayon Sport natwe twifuza. Twifuza Rayon Sport ifite abakinnyi bafite amazina Rayon Sport yahenze yagiye muri lokale itangazamakuru rikajya kubabaza uko bameze rikaza kumumena rikatubaza uko tumeze hanyuma kamara makikaba umunsi w'umukino iyo niyo Rayon Sport twifuza niza twibagize iyi korona tugiye kubamo iminsi 90 sibyo aha rero nibyo nabwiraga mugenzi wanjye Claude hari amakosa tujya dukora hari ikosa yakoze ejo bundi ibyo wumvise avuga ngo ibyacu turabizi hari ikosa yakoze ejo bundi ryo gutegeka nk'amafani club ngo bagiye kweguza ngo komite president ntabwo ari byo ntabwo ari byo yemeye ibyanjye kabisa mbandwa habona sinabishyigikiye sinzabishyigikira kandi ibyo ntabwo byaduteranye fan club ni urwego kugeza uyu munsi ruri reformer ni inzego zubakiye ku kipe mwiyitirira ikipe wiyitirira ishati yahakana kwitakuza Perezida wa Kiyovu none aha ngaha ashobora gukora declaration ivuga ngo Hemedi ukiva muri iyo studio ntukiri umuyobozi w'abafana ba Kiyovu ubwo nziyitirira indi kipe ariko Kiyovu yo iranyihakanye urwo rwego rurara rutari ariko igihe nta duro mfite nk'umufana wo kujya kuvuga ngo ngiye kweguza ngo komite ya Kiyovu ntarakara twabandikira twabatumaho abandi bantu b'abamambure twabatumaho izindi nyangamugayo dufite twakora amajesite agaragaza ko tutishimye ariko ntabwo mu kanwa kanjye havamo ngo turasaba perezida ko yakwegura niba ryo ni ikosa bakoze muri iyo reconciliation turimo dusaba muri Rayon Sport niba babona umwanya bazisharanira na Munyakazi bamubwire ngo pardon wari umujinya twari dufite byari bihe bidasanzwe ariko siko twarezwe cyane cyane kuri mwana Mike abakurikiranye ikiganiro kibari bona kwenda kurira na Claude nuko nkuko kandi umuntu iyo afite urukundo rw'ikintu koko emosiyo iraza dukwiye rero kuzajya dufana ariko abo tuyoboye tukagerageza no kubereka aho tutagomba kurenga komite ibazwa ibyo ikora n'abamambure abanyamuryango abafana rero abafana b'abantu nisaba yedi wowe uzaza kureba umupira wishyure uzajya kureba entrenema wishyure niwo musanzu wari ushoboye kuko 120 Kiyovu ikeneye ntayo ifite ariko ntabwo wemerewe na rimwe guhamagara perezida kuri telefone ye ngo ibi mwadukoze ni ibiki yabikoze wowe nandese wamuhaye iki nicyo kibazo turimo musanzu utanga ni uwangahe bigeze umusanzu wawe ni uwuhe uyu munsi nahoze ndeba abantu ku mbuga nkoranyambaga nyine bitwavugaga bavuga batari ko abo basaza bo baje kutubwira ko badukijije Sadati abariyo bajye bambabarira nk'uhagarariye mobilisation Mavubi hari igihe ntandukira nkajya ku mayikipe yose nabyo buri muntu nk'umukunzi wa siporo abakunzi ba siporo bakavuga ngo aba basaza bo batubwira ko baje kudukiza Sadati none akaba aribwo kimenyi bamujyanye Irambo naragiye na kapiteni Rutanga aragiye bo nta kintu bibitseho barakomeza kutubwira ngo bategereje ibyo sikoro izabaha bose ko nk'abaperezida umunani nta kintu bafite
nibura babanze banaturindire aba bakinyi urumva umufana zineza ko atangana na muvunyi aziko atanganya na gacinyi kumubona presence ye yahisimubwira ngo hari icyo aje kuramira none ko abakinyi ahubwo ariko batangiye kugenda kandi bahari ubwo se bobaje kutumarira iki urimo kubyumva so nagira ngo rambwire abanyamuryango bamenye ko ari bo banyiriye ikipe babaza ubuyobozi cyo gukora ku ikipe ari yabo abafana natwe twemere ko ikipe ni yacu mu buryo bumwe cyangwa mu bundi ariko umusanzu wawe w'igihumbi cyangwa wa bibiri watanze uraza guhana n'ibyishimo watahanye igihe watsindaga cyangwa n'agahinda watahanye igihe watsindwaga ariko ntabwo uzajya kubaza ngo kuki mutashyizemo babuwa kandi uzi ko miliyoni zamuguze nta n'ibihumbi bitanu washyizemo ubusura mubariza iki ni ikibazo gikomeye cyane nagira ngo rero umurongo nawo tujye tuwutanga dufane mboneraho umwanya wo gushimira abakunzi b'ikipe ya Mukura ukurikije ibihe babayemo igihe kitari gitoya twagombye kuba aribo twumva ku maradiyo bafite ibyo bemera n'ibyo batemera ariko kuba bicecekeye ni ikimenyetso kigaragaza abakunzi ba siporo bafite uburere kandi bafite icyo bashobora kuba batubikiye iriya kipe yazanye ijambo ngo amahindura amahindura yabo mwara yabonye muri shampiyona bagiye kumanuka igikombe cy'amahoro baraje baragitwaye si byo batsinze Rayon Sport n'ubu rero iyi situation babayemo ariko bakaba bacecekeye nagira ngo mbabwire ngo ubwo bupfura bwabo respect turabububahira ni n'umurongo mwiza wo kugaragaza ko ikipe ifite ba nyirayo abafana bakakira ibyo bahawe n'ubuyobozi yego tugeze ku isaha y'isaa tanu n'iminota mirongo itatu n'umunani Irene dufashe niba ari telefone nk'ebyiri tuzakire wenda tugende tugana ku musozo tuze tubabwire n'andi makuru mu minota we mwiriwe neza mwiriwe neza yego nitwa Masengeri Joseph imbere mu karere ka Nyanza yego ndagira ngo rwose uwo mugabo muri kumwe Emedi yego ndakumva nawe ntago Emedi rwose ntago ari umunyarwanda ukunda umupira gusa hari ubuzima bwo muri Kiyovu hari n'ubuzima bwo muri siporo iyo uvuze ngo bajye bagerageza no kugira uburere twese hari uko dukunda ikipe hari n'uko tuyibona nimba sadata atekereza kuvuga ngo urakinisha abana b'imyaka cumi n'itanu ukaba utekereza ko ubuzima bwanyu bwa Kiyovu kugira ngo muzagire imbaraga ari uko natwe mutoza turi ku kibuga tuvugira Kiyovu noneho by'umwihariko turi muri siporo ni ibintu byaciye kuri radiyo televiziyo mu binyamakuru kandi amabanga yawe niba utabashije kuyibikira umuturanyi se wayakubikira turimo kuvuga uko tubibona bitewe n'ibyo mwaduhaye Irene rero adufashe twongere niba hari undi muri kuburongo wa telefone rero bitumwakire we mwiriwe neza yakuriye televiziyo yawe niba wifuza kuganira natwe ndumva telefone na televiziyo byamunaniye kubitandukanya ariko twakira undi byose urumva ni teretere ni telefone na televiziyo telefone na televiziyo kubitandukanya byamunaniye ubwo reka twakire n'undi muntu mwiriwe neza nawe ndumva byanze reka dushake undi muntu umwe wenyine ku murongo wa telefone ibyo uzaganiriza Minani Emedi ku kiganiro kitari kigufi tugiranye ariko cyari kiryoshye mwiriwe neza halo ubwo yagiye ariko igihe aba bantu babwiriwe ko ari byiza guhamagara ukareka kwiyumva ukajya kure ya televiziyo yawe niba ushaka ko abantu banakumva yarakwiye kubyumva yarakwiye kubyumva 2020 kweri tuzi kuva nka za 2005 ibyo bishobora kuzatuma muraho neza mwiriwe n'undi nawe niko bimeze uri hafi ya televiziyo yawe jya kure yayo cyangwa ukuremo volume abanyarwanda rero ndumvire yahise amutwima kuko amatwi yacu natwe ni ikintu gikomeye cyane mwiriwe yego turabumva bakwita nduherereye he bakwita nde uherereye he halo nyamuneka nawe arimo arategereza ko abyumvira kuri televiziyo ibyo turimo turamubaza kandi afite telefone yiwe abakiri hafi ya televiziyo mwiriwe neza mwiriwe yego ninde urahagana he nishingire kuyoba yego urashaka kubaza ikintu icyo ari cyo cyose Emedi se yego mubaze rwose arakumva ndagira ngo mbaze
Yandiko chivu ya yara yara hezi. Agafranga aga aragusubiza aho gafranga bari kugakura amafranga ana ari kuva eh ni tuvuga murayatwara twabirize banki ari muri banki gusa cyo sport imeze neza pe kandi jewe singiye kubeshya pe nanjye nishimira kubona nabona APR iri hariya imeze neza nizo za cyo zimeze neza na za sport ayo Kigali police zose zimeze neza twabona champion ryo heme dusoze ikiganiro turimo turagerana mu rwego rwo kugira ngo dukomeze nandi makuru menshi cyane dufite uyu munsi abakinnyi bose baguzwe n'ikipe ya Kiyovu Sport uri siri yuko tutazagera twumva ikibazo cy'ikintu kijyanye n'imishahara ikintu cyerekeranye imishahara nta mpamvu nimwe kitazavuka ahubwo kitavutse revenue yakurikirana Kiyovu yabifiteho yibye kuko igihe cyose ufite abakozi ufite abakozi ikintu cyitwa gukererwa kw'imishahara cyangwa kubura n'igishobora kubura ashobora kuboneka impamvu nyinshi nk'ubiye covid se yaje hari igihugu kigeze cyitegurira bije ariko itwaye menshi birashoboka rero ko ayo turimo duteganya azatunga aba bakinnyi ashobora kuzavukamo ukwezi kumwe ariko tubijeje ko turimo turagura imodoka twizeye kuzajyana mu garage bakayikora cyangwa ku ipompe ya essence nitubwire ngo ishyiramo itugeza aho tujya dufite ubushobozi muri Kiyovu kubera umubare w'abakunzi ba Kiyovu bwo gutunga aba bakinnyi kubera umusaruro tubatezeho kuko twebwe nitutabanza kubabonera uwo mushahara nta musaruro tuzabasa ni ukuvuga ngo twamaze kuzana umuhinzi ariko dukeneye no kumuha imbuto kugira ngo noneho tumubaze umusaruro imbuto y'uwo muhinzi rero nta yindi ni sareri igihe cyose utahembye umuntu ntacyo wari ukwiye kujya kumubaza niba rero komite yamaze kutuzanira abakinnyi twebwe abafana twebwe baba mambure navuze aho turi ku isi yose turaza gukoresha ikoranabuhanga nicyo ribereyeho tunashimira nyakubahwa perezida wa repubulika wari tugejejeho hafi bitanaduhenze ubu umuntu kuvugana n'uwo muri amerika biroroshye yakubwira ati ngiye kohereza amafaranga umuntu umwe akakugeraho turaza rero guhuza imiyoboro yose y'abakunzi ba Kiyovu dusevinge kugira ngo abakinnyi twazanye uko tuzi ko bahenze turabizi pe hatazagira umukinnyi ujya kuri radiyo avuga ati mvanywe muri Kiyovu n'umushahara cyangwa nuko ibyo banyemereye ntabyo nabonye icyo kintu cyo turakizi cyane tuzagitwararikaho yego hanyuma jire kugira ngo dusoze iki kiganiro biba byiza cyane iyo ufashe ifoto y'urwibutso kugira ngo uzahore wibuka yuko wari uri kumwe na Hemedi muri studio telefone yanjye kumuntu itari kubikora neza ra kanze negere inyuma neza cyane rwose njyewe aryo undangira he ngo muri iki aho twagurira amatelefoni muri Tekino Yes Phone cyane rwose iyi foto izaba ihengamye ariko ni iy'urwibutso n'ubundi ntabwo gahunda zifashe ifoto y'urwibutso ntabwo iba ngombwa yuko izaba ari nziza cyane ariko biba byiza iyo ugafashe keza tuzahora twibuka yuko Minani Hemedi kuri iyi tariki nk'iyi yatubwiye yuko ikibazo cya gatanu nuko nanjye mbashimiye twari turi kumwe hano umunsi ubanziriza isohoka rya moto kabisa rwose Minani rero kugira ngo ubyemere azagaruka ahangaha aje kuri moto niko kuri rwose reka mbone rero umwanya gusuhuza abamotari bose cyane babareyo Evan aba bahungu mbabwize ukuri nimba hari ubundi bavuga ko Kiyovu ifite abafana yihagije ariko abakunzi ba Kiyovu b'abamotari cyangwa se bakora umwuga wa moto abo bantu nibo ngiye kwibandaho kuko aba bantu simbabeshye kuva moto zahagarara nibwo naboneye icyo bamaze mu mujyi ni abantu bakomeye cyane ni abantu dusabwa kubaha dusabwa gukorana nabo cyane kuba rero bagiye kugaruka mu mujyi by'umwihariko barabyumva bagiye gukorera mu mujyi bazatezwa imbere n'abakunzi ba Kiyovu kuko bari benshi baratashye aha rero ndagira ngo mbabwize kuri ko ndabasuhuje abamotari bakunda rero ndongera kubibutsa yuko ibirango byo kugaragaza ikipe yanyu ko muyikunda mubishyire ku mamoto yanyu mutitaye ku by'abayobozi barimo barapfa kubera ko ejo cyangwa ejo bundi ibintu bizongera bisigare mu buryo ntuzasange wariteranyije na mugenzi wawe mukorana kubera umuyobozi ko manda y'umuyobozi n'umwaka umwe 2-3 ariko manda y'umufana ntayibaho ukunda ikipe kugeza upfuye ntituzateranye rero n'abayobozi baba babafana cyangwa ab'ikipe badusanga mu kipe bakanayidusigamo mbifurije ko ni nziza urakoze cyane Hemedi reka tugushimire cyane wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu tukaganira ni ikiganiro kitari kigufi ariko cyiza cyane kiryoshye ntekereza yuko kitanareba Kiyovu Sport gusa ahubwo ni umupira muri rusange yego reka tumushimire rero Minani Hemedi dushimire abantu bose bahamagaye rero ubu byakunze cyangwa ntibikunde tubabwire yuko n'ubutaha nitugutumira noneho uzaza ahubwo njye nifuza ko none ubutaha naza namutumira ari kumwe na Claude
ngewe icyo kigano ndagikumbuye nanjye cyo mbabwiye icyo kabisa mbijeje yuko dufite amezi menshi yo kuganira oya niko bimeze kandi BTN yaratudabagije iduha studio nziza iduha n'umwanya uhagije kugira ngo abantu baganire ikindi nuko ushobora no kuba wayibona aho nashimye n'uburyo nakiriwe kuri reception nabonye hari abantu bazikwakira gusa mubabwire ko ubutaha nibabona noneho twitumiye nibazabaze ngo uyu munsi tubizi ko muri buze ubwo uzakubitanira na Claude wose hano mu mujyi uzamufata akaboko muzana kuba nitaye gusa nzi ngo harimo ikiganiro cya siporo usibye kandi na Claude n'abandi bantu wahura n'umureyo bashaka kugira ibyo baganira nicyo uru rubaraza BTN yarushyiriyeho nongere rero kubabwira ko mbashimiye byimazeyo ndabakunda ibiganiro byanyu ndabikunda cyane muhuza nkurikirana muhuza business nkunda kubikurikirana hano iyi televiziyo ifasha abantu benshi burya n'abakora ibindi biganiro babimenye ni televiziyo ibasha kugera kure cyane iyo rero mbonye umwanya nk'uyu nguyu wo gutangaza ibyo kiyo bishaka ibyo muri siporo dukeneye ni umwanya mba mbona ko ari uw'agaciro turabashimiye yego reka dufate akanya twamamaze gatoya cyane turagaruka twinjira ku byo RGB yavuze ku muyobozi wa nyawe muri ekipe reka tubashimire cyane dukomeze dushimire abayovu tubabwire ngo mukomeze mugubwe neza cyane abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange ariko twebwe duherekeze Emedi tumugeze tumurenze irembo nyamuneka n'umuco wa kinyarwanda Rwanda kumurenza irembo tugaruka yego reka tumugeze imbere turagaruka niko bimeze Family entertainment comes to life if you have the right pay TV partner. Educative children's shows on Nickelodeon. Trendy series on Fox. You know what he's talking about! Animal drama on Nat Geo Wild. And live premium football. Get yourself a StarTimes decoder and join a pay TV that knows your hassle. The decoder comes with 1 month free subscription on Classic Bouquet. StarTimes. Enjoy digital life. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikajwe gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba, igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwe ubuhanga buhanitse, ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Turayisanga hirya no hino mu mabutika atandukanye. Kubifuza kurangura, mwahamagara kuri 07 8830 6802. Orange Electronic and Computer Limited. Ibiciro twabishyize hasi. Tubafite mudasobwa z'ubwoko butandukanye, printer, photocopiers, frigo zikoresha umuriro muke ndetse na televiziyo z'ubwoko bwose. Tubafitiye kandi ibikoresho bitandukanye bya muzika ku biciro utasanga handi. Hari n'ibindi bikoresho nka generator, water dispenser n'ibindi byinshi. Orange Electronic and Computer Limited. Iherere mu mujyi rwagati, ruguru y'isoko rya Nyarugenge, ahateganye na GT Bank, hirya ya kazi ni kazi. Tubafitiye kandi irindi shami Top Furniture Market. Hano wasanga ibitanda byiza, intebe nziza, sala manje, intebe zo muri salon de coiffure, intebe zo mu biro, intebe zo mu rusengero, ndetse n'izo mwakoresha mu birori bitandukanye. Top Furniture Market iherereye Kicukiro, ahateganye na Mogaza, munsi ya Minisante, nko muri metero 50. Silverwood Furniture, iyi ni isoko y'isuku. Umucyo ukaba umuco mu muryango wamenye Silverwood Furniture, ahagurirwa ibiryoheye ijisho biramba, bitanga umunezero ku babitunze n'ababirebye. Nta cyiza nko gutaha hatatswe n'ibikoresho biguhesha agaciro kandi ku giciro kitakugoye, ugeze aho ukorera nawe akifuza kuhagaruka kenshi. Mbashimiye Silverwood Furniture, yo yagize iti nta mpamvu yo kujya imahanga, nimuhahire hafi intebe z'uruhu runoze. Amabara ajyanye n'amahitamo yawe, za zindi wicara mukavimvira, hehe n'amavunane. Igurira y'ameza atagira ukwasa, tableau manje za gisirimu, garderobe, utubati, ibitanda n'amatora zabyo uryamaho amahoro agataha ku mutima, za cuisinier, imashini zimesa n'ibindi byinshi bya kalite ya mbere. Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya. Ntimuhangayikire ubwishyu kandi uguze yoroherezwa kwishyura, byaba byinshi bakamutwara ndetse agafashwa kubyinstara. Garanti yo ni munange kubw'ubuziranenge buzwi kuri ibi bikoresho. Silverwood Furniture ni ku Muhima, haruguru gato ya Alarms Shop. Wanahamagara kuri 07 8834 6033. Silverwood Furniture.
Yes, turagarutse rero nyuma yo kwakira net. Hano turagumya tubaha ikaze rwose. Iyi studio abantu ko mbona bari kwivugaho byinshi wa muntu. Ko bavuga bati biriya ni ikibanyarwanda nako twabwira ati nibyo muri kubona nyine. Cyane, nibyo mwibaza. Imedi no muntu umutaramu cyane aganira bya kinyarwanda. Arwanira aganira bya kinyarwanda kandi no bya gisportif. Yego, hari umugabo arundi mugabo, arundi mugabo cyagushimira cyane n'umugabo witwa Frederic akaba akora muri RGB. Twamuganirije muri iki gitondo n'umugabo wagerageje kutwerekana byinshi cyane mu byo twibazaga. Twamubajije ikibazo kimwe cyiza cyane kibazaga ngo uyu munsi ko muri RGB bakiriye amabaruwa biratandukanye iyo umugabo witwa Ngarambe Charire n'indi y'umugabo witwa Sadat Munyakazi. Izo baruwa zose abazanitse biyitaga abayobozi ba Rayon Sport undakiyita umuyobozi w'umuryango wa Rayon Sport. Kandi buri wese akavuga yuko ari nawe anahagarariye ikipe mu mategeko. Voilà, ni representant legal mu ndimi z'amahanga. So kugeza kuri aka kanya rero ni ikibazo cyari kimaze igihe kingana n'icyumweru cyose, ariko RGB yakiboneye mwanzuro. Reka dusabe Bwana Irene atwinjize muri rusange kuri uyu mugabo, tubanze turebe bimeze bite. Uyu ntawe ukuriye ryo Frederic n'ushinzwe icyo twakwita nk'itumanaho muri RGB. Reka banza tubwire muri rusange uko iki kibazo bagisuzumye ndetse n'umwanzuro bagifasheho. Kugeza kuri uyu munsi Munyakazi Sadat twavuga ko ari we muyobozi uyoboye ikipe ya Rayon Sport. Ego. Hanyuma Ngarambe we ni iki cyatumaga mu nyandiko yabandikiye, ni iki mubona cyatumaga avuga ko ari we uyoboye ikipe ya Rayon Sport? Ibyo yashingiye uko yari yabyanditse mu nyandiko n'uko ari we wanditse kuri site ya Rayon Sport. Bohereje muri RGB igihe basaba ubuzima gatozi muri 2013. Ariko tukaba twaratanze ibyo bita mwemera gukomeza kumuhagararira siporo mu buryo bwemewe n'amategeko, kuko yasimbuwe nyuma y'imyaka ibiri hakurikizwa amategeko shingiro y'umuryango wa Rayon Sport. Rero nk'uko amategeko y'umuryango wa Rayon Sport abiteganya, iyo komite ivuyeho hakajya yindi uyoboye iyo komite niwe uhagarariye Rayon Sport mu buryo bwemewe n'amategeko. Hanyuma mumaze kubigeza kuri Rayon Sport yuko Sadat kugeza kuri uyu munsi ari uyoboye ikipe ya Rayon Sport, mwabasabye ko agomba kwitakurikira biki? Icyo twamusabye twafata ubuyobozi bwa Rayon Sport ni uko bagerageza, hari imyanzuro bagiye bafata kandi ubundi amategeko ateganya ko iyo myanzuro ibaye bamenyesha urwego rw'igihugu rw'imiyoborere kugira ngo rumenye impinduka zabaye. Nuko batumenyesha izo mpinduka zose mu buryo buteganywa n'itegeko, noneho kandi bakagerageza no kunoza amategeko shingiro abagenga bakurikije uko itegeko rigenga imiryango nyarwanda itari ya leta riteganya. Hari ikintu kimwe nifuzaga yuko mutuganiriza dusoza ku kiganiro gito turi kugirana. Ibyabaye 2013 byari ukwaka ubuzima gatozi cyangwa byari ukuvugurura ubuzima gatozi? Byari ugusaba ubuzima gatozi. Nuvuga ngo uko amategeko agenda ahinduka bigenda bihinduka, rero ibyabaye byari ugusaba ubuzima gatozi. Frederic, turabashimiye kubw'ikiganiro kigufi mutugeneye. Uyu mugabo yitwa Ntawukuriryo Frederic, niwe ushinzwe itumanaho no gutanga amakuru hariya muri RGB. Mugabo kabisa yabivuye flexible cyane, tunamushimira cyane. Tumushimire cyane. Ngira ngo rero ibyo niko abitangaza. Munyakazi Sadat aracyagarariye ikipe ya Rayon Sport mu mategeko ndetse n'uwo perezida wayo. Yego. Ubu kugeza kuri aka kanya rero ngira ngo twe twabibabwiye yuko ku munsi wo kwa gatatu tuzaza tubabwira umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport ninde. Ngira ngo twabikomojeho ku munsi wo kwa gatatu abantu turababwira ngo niba bifuza ko Sadat asohoka muri ikipe ya Rayon Sport bamuhe ibyo ashaka byose, babimuhe ibyo ashaka, kuko ikipe ayifite mu biganza byiwe. Bya bintu byo kuba ngo turajya gukoresha akashe mu biryogo ngo turajya kubigenza dute ngo biragenda gute, ni kuba ngo kugeza kuri uyu munsi nkuko tubikomura amakuru dukura muri RGB aravuga yuko uyu mugabo niwe uyoboye ikipe ya Rayon Sport. Bamuhaye n'iminsi igera kuri 30 yo kuvugurura neza amategeko yiwe, yaheze akayashyira ku murongo, hanyuma byose akabishyira ku murongo nk'uko abyifuza muri ekipe ya Rayon Sport. Ngo kubibaza kuko bimeze muri Rayon turabisubiramo, mwebwe mwese mudukurikiye aka kanya, umuyobozi wayo ni Munyakazi Sadat. Umuyobozi wayo ni Munyakazi Sadat, ubwo abandi bose sinzi uko bari bubigenze, sinzi icyo bari bukore, ariko igihari ni kimwe, nuko Munyakazi Sadat ari we muyobozi w'ikipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu byemewe n'amategeko.
ibiri buze gukorwa byose ntekereza yuko biraca mu mukiziwe bigomba guca mu biganiro niba mushaka kugira ngo mwumvikane namushaka gusubira na ekipe cyangwa kugira ngo muyiyobore uko mwebwe mu byifuza iruko ko mugomba kubanza mukicarana nawe mukaganira nicyo cyonyine gishoboka so wagira ngo si ibyo ngibyo se ntago twashyira comment nyinshi gira ngo Frederic iryo nta ukurira iryo Frederic ijwi ryiwe rwose rirahageje kugira ngo ibanze ribwire abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bose ari babanye na BTN TV mu gihe kingana n'amasaha abiri yuko umuyobozi wa Rayon ni Munyakazi Sadat point ubwo ibindi twakira abantu mu minota nk'itatu dusigaranye ubundi twitahere rwose twakaze tuba twagakoze natwe aya ni Rene Irene dufashe twakira abantu ku murongo wa yambwiraga ko message nazo ari nyinshi cyane nagerageje kuzibona ni message zisaga mirongo niba zitageze muri 100 kuko mperuka yo saa 4 ni minota 50 anyereka ka notification kanyereka yuko message zari zigeze 98 ariko natekereza ubuzageza muri 100 kuko tumaze hafi ndi saa imwe yiyongera kugiye twumaze dukora ubwa bareyo niba ufunguye televiziyo yawe umeze ute amakuru amakuru ni meza cyane none se mwadufashije ko Munyakazi Sadat ari wowe umuyobozi wa Rayon ubwo amasezerano na Skol birashoboka ko ashobora kuba yakunda cyangwa se ni ukuzamanza bako yabyashoboka cyane ni ukuvuga ngo rero ukiri no ku murongo wa telefone muri Skol ho baravuga ko Sadat akitwa perezida wa Rayon nta biganiro bajyamo na Rayon Sport ubwo rero kugira ngo reyigirane amasezerano na Skol byasaba yuko Sadat ari icyo nyine abatakitwa perezida w'ikipe ya Rayon Sport kuko nibyo biva mu buyobozi bwa Skol amasezerano byasinya byashoboka ariko bigashoboka mu gihe Sadat atakitwa perezida wa Rayon sawa sawa murakoze sawa sawa urakoze cyane oya rumwe abantu ibintu bivugishwa ni ibiki ko umugabo ikintu cyitwa ingoma ari buyirye nabonye abantu benshi bagenda babiteraho comment ariko ingoma arayirya ayirya uko ashaka sibye ko nabonye no ku murongo wa telefone munsi yatunaniye ariko Irene adufashe ariko bwo ku wa mbere nabwo tuzamushaka umeze ute we turakumva buriya rero kuva Sadat akiri umuyobozi rero birumvikana ko Skol nayo biragoye kumvikana nayo urumva ntabwo biri kumvikana rwose birasaba yuko tubanza tugakora amasezerano mugari ayaya ni ukwihangana gusa ntabundi nk'abafana tugomba gukomeza kwihangana Sadat si ubundi mwamuyobotse mu kubaka ikipe halo Sadat mwamuyobotse ikipe mukayubaka Irene twakire runini. Eka twakire ndi mu rwego twitahira. We. Okay, ngira ngo Irene adufashe twiyakire. Ubu ndumva nawe yisa agenda akiri ntiba byoroshye wumve ngo wabone. Byoroshye nyamureka. Ubona ibintu byose biko rubona byoroshye ukagira ngo ibintu biroroshye. Umeze ute? Halo. Ona we ndumva yise yigendera rwose. Eka dusaba ko umuntu umwe ugiye kuduherekeza tukitera kuko ndabona amasaha natwe atugeranye mu rwego rwo kugira ngo tubise abantu. Menyari azababwira ibintu bijyanye na COVID. Ababwira ati mibare igeze. Wi mwiriwe. Mwiriwe neza. Wi. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Halo. Ahana ndumva ikintu bita telefone reka dusoze reka dusoze reka dusoze tubashimire tubabwire yuko ku munsi wo ku wa mbere ari bwo Sport Zone izagaruka nk'ibisanzwe kuva saa 4 saa 7 nimugoroba ase no makuru uyu munsi ko nategereje kumbwira ko nambaye neza uya ngewe na oya none se nari nagusezera ntabwo ndagusezera ntabwo ndagusezera yarageze ngo ni ishari rya rindi bari rya rya tabana kandi ndabize we ntashari ishari ni ishano nyawe ishari ni ishano Yesa reka ushimire wambaye neza by the way urakoze nukuri nukuri ibyo jambo nitegereje ntabwo nari gusoka mangana n'ibyo ibyo jambo nari tegereje kingana n'abatahaje n'abatahaje n'abangu none aha numva mu rugo ngiye gutega haba kantu kakavumbi nahageze iminota 22 kandi arantu wagenda iminota 6 kugira ngo ngire ahantu ntegere nahageze iminota 6 busanzwe magenda iminota 6 iyo ndi kwihuta
ariko nagenze minota 22 kugira ngo utaza kugira n'ubusembe na bumba naho kakavumbi kandi ntabwo ari kwihanganira ariko mba mpangana bikubwiye nabo byari bukunda ariko abantu mwese nubwo dutashye reka tubabwire ko tubasigiye Star Times kugira ngo ize kubereka matches zigeze zitandukanye niba udukurikiye aka kanya nimugoroba mwarebye match ya Bayern Leverkusen itera hanyuma ndatekereza uyu munsi araza ko ari match ya Bayern hanyuma ku munsi ejo azaba ari match ya Dortmund kwambera azaba ari match ya Leipzig izo match zose kuzireba bigusaba ko waguze abonema cyangwa se kwiyabonesha kuri Star Times birashoboka ko wagura umunsi umwe birashoboka ko wagura icyumweru birashoboka ko ushobora no ko wagura ukwezi kudahenze ukwezi kwabo ntiguhenze niyo mpamvu rero niba udukurikiye aka kanya fata telefone yawe uhamagare 5531 wabaza uti ariko ngewe ko nshaka dekoderi yanyu aha naha ndi byagenda bite kugira ngo nyibone cyane rwose niba ukoresha internet jya muri Google Play wandikemo Star Times on urabona application ya Star Times igufasha kuba wareba amashini yose arenga ijana ukongeraho yuko inagufasha kuba wakisuzuma COVID-19 yes ngirango nibyo ngibyo rero reka tubashimire cyane tubabwire yuko tuzagaruka ku munsi wo kuwa mbere ibiganiro bya BTN byo birakomeza mukomeze mugubwe neza kandi weekend ikomeze babere nziza wasiri nawe nkubwire ngo weekend nziza ubu ngiye kuryoshya mukanya ndajya ntambuka mujye imeze gutya ugera intambwe zimeze nk'izo kwa tambura kwako aragapusi nabonaga ku mastati y'abantu karyamye gasinzire kameze ngo cyaje nako tugendere kadusoza reka twitahire uwiteka barinde yego